hakwiye guho muca karungo byavuze nibyo irene ni umugome agira n'umutima mubi ntewe nuko ngo rukikubira amafaranga basigaye miliyoni ebyiri rukinga karyamo zingasha muri zebyiri aka no kubivuka yajyaga imwe n'igice cyose ngisaba akazigaba n'abantu bayindwe sinabwo nakusabye kuburiretse ku macano yawe n'amafoto n'ibiki byose yaguha umuretse komeza ubane na cano yawe komeza ubane n'abantu managing abahanzi bawe ubujimbo kuza kuri yago tibisho kandi yago tibisho izakomeza ikore abo bana b'abakobwa wishe wangije ubujimbo ku ngoma bane bazakandagira hano komeza ubane n'ibyo ngibyo ubane n'abagore bateye amada ubane n'abakobwa bateye amada baba bari mu nce zitandukanye za Kimisagara ngaho mu Gatanga mu muvuno yago yazanye yo guseka irena akawufata bikarangira noneho namuhiriye cyane anabazwa nuko witwa menyawe nawe yabyinjemo bikamufata yago yagize ati ubwenge mufite n'ubwenge bwo kwangisha abantu ni ndundirije umwana ndirimba ko atari nziza ara Muranzi, yes you know me, it's your boy P. Onika Suez, my fashion makamba suza, wana humo jisha kandi ikomeze. Ivarinde, nifayotu fayotu Rwanda, ndetse na Maisha Entertainment. Chumiro kwa subscribe na kwa horongi mubjo ukora byose. Aujourd'hui, tout de suite à ce moment, at this moment. Je suis avec mon frère, mon cher ami, Batman, the baddest. Get to you. LA, Los Angeles Lakers. Yama, yeah, was it fresh? Fresh onika fresh cha reka dore ku ikipe wambaye mana nabonye ko Los Angeles bakoze ubona kare mu bya fresh cyane oya nibyo mvuga nti afana ba basket umeze neza nibwo umuntu arakoze ibyiza bagomba kuzabyibukirwa igihe cyose ariko sinzi bagirwa ikintu nabonye jo bundi muhe muri Jeux Olympiques wabonye ubushinwa bwa kinyo nari na Amerika nari na Sudan y'Amajyepfo ubushinwa ariko ubushinwa babufunguriye kujya bujya gukina ngo mbonye ariko yasimbiza kuko hari umugabo iyo foto je don ntayuzi umugabo ageze undi mu mavi muri bari gukina agiye kumwataka agiye kwataka igipivo bro none igipivo kimeze kikukareba gutya biza kuba umugabo iyo yabaga ari kwirebera hanga mu nko mu bugabo bw'undi mugabo agiye kwataka ariko abashinwa bose bundi barareshya habushinwa muremure se eh babaho Hamisi wao. Uko ya igize kugenekera arambira ngo ndagukunda n'umwe ufite inyanya nziza. Eh. Ariko kubwira? Yaravuze ngo nchinjwa hunca ha ha. Eh. Sobade ngo ndagukunda ufite inyanya nziza. Eh. Sha urahirwa niba aribyo. Barambiye. Eh. Ngo buri ngo mu bushinwa ngo impamvu ngo tutajya gatubona ngo ikipe yawo ngo igihugu ngo ijya gukina ngo mu mikino iraga wenda gutubona nk'igikombe cy'isi. Ngiye niko najyaga byumva. Eh, ayimbiye ko ndadusanga nyizi. Ngo iwabo bakirishaga ibirenge. Ngo kandi ngo kukirenge ngarangutse ngo akubatuye. Cyo ngo arakubatura koko. Hari rero ivuga ngo muri basket ngo bamara inkweto zifite rasoro. Ngo akaza baro ngo mushimwe akubita guri cyangwa akagira. Arenga ugwamo. Ngo muri futu. Umushimwe ari rwaza ngo kibirundura kibirundura kajya hanze. Bagata hinjira mu ntumenye ngo basimbe. Ikanga ariko niko byagenda. Kwako bose ngo barasa. Abayapani barasa n'abashimwe bose barasa. Ubwo ni yari ibirunduraga. Ubwo ndi baterwa brancard babaga bafite undi na wawo witujyamo ukagira ngo ndi ko ikipe cyari nshya yego kandi rewe shizewe ayo gose bashinga bashinga akoze na streaming yingi za ruganda ukambara godio byo ngo byari cya ngwambaraga godio baratsindwaga ikina kongu fiya kwambara se godio ngo baratsirwaga kabisa ibirenge byabo bikabiza ubusumo ngo barabyemeye we ngo bari babyemeye barabyemeraga kuba bajya gukira bakambara ibirenge abandi bakambara inkweto Mungu na kibazo babaga bakibazo. Ko ndundi mwarafungirwaga go digate babuka. Rihandu ari nk'abahinde. Eh. Abahinde nyabona kantu umuntu umugabo afata imodoka guri takayifatisha ndacyabyiri. Uri bibona? Ariko abahinde rano rano mwimerere wabo. Afata ndacyabyiri gari cyangwa
Akai ni modoka guri iki? Ariko aho tipe bararenze. Akai gutereka ku mutwe sha. Aho tipe bararenze. Ariko ukagira gucyo cinji. Akaje modoka guri cyango. Cinji. Akayishira mu karwa. Cinji. Akagira kera ry'igikondo. Cinji. Hehehe. Cinji. Chawa hinda bararenze kuri tingi zawo. Ariko ndizacu zatangiye kuzabaka nabanye soroba muri filme yitwa The Forest. Imeze gute. Nawe yasagaze kuri tinga neza. Imunsi bihehe. Eh yemero ku munsi umwe soroba duhura iri mu bigori urumva mhm avuga ati filme yangirebwa na miliyoni ndamureba ndamugata ariko bro wihangane kubirebwa miliyoni nyine ni umugisha imana yakugiriye harabandi bajyaga babigira yo nawe uzacwinga ubuzemere umenye ibyo ari byeje utazirara umuhungu witwa Jado yarambiye ngo impamvu yarebaga umuntu kwandika ngo agasobanuye eh urya ijambo agasobanuye nyuma y'ijambo ryitwa amakuru Rio Sport agasobanuye izari bya gatatu mu bintu bishakishwa cyane muri search engine ugurumva rero nyuma mvuye irebaga kumihanda hari kimuhe kumihanda hari amakuru menshi atandukanye turaza kurebera amwe mu makuru atandukanye hari harimo ikiganiro witwa Papa Cyangwe yakoze kuri channel imwe cyangwa se kuri channel imwe muziko mehano mu Rwanda bibasira abantu batandukanye Ariko imunsi turaza kugerageza kujya tuvuga ikintu tukivuge mu mazina yacu. Ubundi manzu uvuge ngo big na jipiga ryo nsubiza. Ghetto yote. Ya twinje mu kiganiro neza dushushye. Yego. Ubwo uravuga ndagusubiza cyangwa urambaza nje mvuga. Wo urambaza nje nkusubize. Big na jipiga. Ghetto yote, ghetto yote. Big na jipiga na jipiga. Ghetto yote, ghetto yote. Big na jipiga. Ghetto yote. Abuge na jumuriye. Bikomanga mu gatunzi. No kuvuga ngo ni ikiganiro cyiza cyane kiryoshye isaha imwe n'iminota 47 operasiyo gasopo nimero ya mbere avuga ngo ngiye kuvuga nkuriraga ukuntuza uwitwa yego urokikirabiranya nagengo yasenyutse ariko bikanga kuvugwa akoze operasiyo murabizi ndaza kuvugaho nabyo ya Kadafi Jean Mikrojeni yego Savimbi Na kingi pazo wazaga inyuma ukuntu. Umunsi batakigendana sha nabyo byongereho. Naragarutse ndazanjiza kuri Feed TV. Mu kigano kurenga n'uyitwa Jean Vermeo cyangwa se nshimi imana. Janvier. Mvuga nti Rocky yahemukiye papa cyangwa mu buryo budasanzwe. Mbabwira urya kiduka rye ryahombye. Yarahombye ko. Mbabwira ko nta ndirimbo nimwe musubira inyuma barahanutse sha muri comment. Ngongo iki cyana ngo kibinyinya ngo kiza kubeshya. Ndabwira nti nta ndirimbo nimwe Rocky yego yigeze ishiro n'igiceri cy'icumi byose byavuga mu biki mu mvune za papa cyane yego ndabivuga nge mvuka imyenda y'abayambaye bakayicika igacika abandi bakayiba irindi bakayikopa irindi bakanayigurisha yego papa cyangwa birangira iduka rye rihombye ndamutera ndavuga nti papa cyangwa umwana wacu nyamara bari kumuhombya umutwe inzara ntibyashobora ko papa cyangwa afite inshuti nyinshi kandi nawe burya wabona Ongeraho ngo byarakomeye cyane ahita wungira Musanze. Yego byose narabivuze bitewe nuko bashaka kumugirira nabi. Byose narabivuze byaravuzwe. Ndavuga nti n'iyi gengo yarasaga n'icyo bitewe nuko ngo rukiyikubira. Amafaranga basa miliyoni ebyiri. Rukinga karya amazinga yashaka muri izo ebyiri. Aka no kubivuga. Yajyaga imwe n'igice cyose gisaba akazigaba n'abantu bayindwi. Iba zira gengo rero bose bagasigara kandi ngo habavuyemo aya gafuka kumunuza kumuceri. Iba zina gafuka kumuceri kavuyemo. Hakavamo n'amavuta. Amavuta. Ongeraho na za rikeri. Bakora na rikeri bahita bakora na stock ya karikeri. Babaye te. Hari wavuze ngo ni ibyuma Bruce Melody. Eh. Ariko niko babyita. Ibyuma. Eh, ngo niko babyita. Ukirangura kinywa. Umva. Ngo kimaze kukinywa ngo nta handi kije. Ngo kijyano no mu mavi na Sodoma ngo urayizenguruka yose wabaga niwe yakabuka yitembera ugatebya nyamirambo ngo pa kwicyuye oya ugomba gutembera mbese amava bakurya na ugakenera kuyakoresha eh ukoresha siporo yego ariko ngo birangira ngucuye intama yego sha wamfura ngo mbaze mvura ikagwa Kigali yose mvura ikabura ariko iwaye muri geti kagwa ukanyagirwa n'ubyumvesha ngo n'amaterika yagirwa sha Yo, ugacya wanitse. Twikomereze. Papa cyangwa yagize gutya. Abararahanukira kubita abantu akantu ko mukabongosho. Waretse tugahera kuri Rocky. Mbere ko tuzakura mu ngabo. Yego. Duhere ku byo papa cyangwa yavuze by'ukuntu nje kuvuga mu ncama cye turasesengura kimwe. Yego. Indirimbo yitwa ngaho ngo Rocky yavugaga ko ari comedy. Yego. Dashaka kwisohora bigerera sohoka
indirimbo yitwa ka navuze kanyuja krisisi yitwa wanzonze yego umuntu yitwa gasana ka ari wowe wishyuye indirimbo byose kadafagira inama papa cyangwa yo kugera oreg papa cyangwa kamwiteretera kaza ruko atazi nibyari byo avuga indirimbo yakoranye na jura kizigenda yitwa kunsutsu yego byose reka tugera kuhitwa bambe eh na kunsuzi kandi bivuga ngo burya ngo Juno ngo yasimbuye ngo Bruce Melody ibyo nabyo ni ko Bruce Melody yera nabanje kugira gute kuri codinga muri chorus ndaza ko ende operation yuko hari ndirimbo ya Knowless na papa cyangwa Knowless na Deficit na papa cyangwa zose zihari zirimo zirenga 10 ndabwira abanze bazikoranye zanze gusohoka bitewe no yitwa rukikirabiranye yego ndaza kubigeraho ahubwo reka tuvuge ku rwango ishari gupinga byakorewe witwa Soshomura anzika byakorewe witwa Soshomura Soshomura akakanya afatwa nk'umuhanzi wamaze kunanirana cyangwa se wamaze kunanirangwa nabitwa ngo naba managers yego icyabaye Soshomura ni umuntu atangiye umuziki kera kandi watangiye umuziki ashaka kugira ngo yigere ku nzozi ze ndetse n'umuntu uzi ukiri kitwa ngo ni katasozi zo muri no showbiz. Urabiza kimanajingwa no witwa Tewa. Yego. Byaranze bivuga ko banarwaniye hehe mu nyakabanda. Oya ngo harumwe ko isindi gipfunsi. Urangira amazi cyumwe ariko yacira ngo. Tewa aravuga ati ntago nzaye kurwana n'uno mwana. Ejo batazagira ute bitazaye ibindi bibazo. Ko Tewa ntago yagomba kurwana n'uri ya mwana. Umva se dukomeze. Mbabara no kuza kunsha mu ijambo. Oya sinongera rwose. Ubwo nyuma yaho uwitwa Tewa yaje gukora ikitwa decent. Iyo ni ndo operation nshaka kuzajya umunsi umwe nanye nkayicaro nkanye nkayikatagura umva nkayikegeta nanye nzayumva urumva aje nzi kitwa decent azana mba bahanze nashaka kwirwa nza kuvugaho cyane nabo uyu munsi bamwe nago bakigaragara ubwo harongi hagaruka mu mwana mwiza na Soshomura ariko birangira batakiyumvikana neza nuwe twa Alex Muyoboke yarafite kitwa decent Nyoma makuru aza kongera avuga yuko uwitwa Tewa n'uwitwa Muyoboke ngumva ngo bimeze ngo bameze n'inuza nk'ipusi n'inuza n'injango injango n'ibyo bavuga ati umwe yanwaye izina undi nawe amfite izina ariko tukaberwa ngo ninde munibura muri registration cyangwa se mu buryo bw'imyandikire mu by'umutungo mu by'ubwenge ninde muri bo ninde wandikishije iryo zina muri mu byaje kurangira bibaye ryande irya Alex Muyoboke ugavuze ko ararya muri radio bakaryandikisha birashoboka ariko aba uyu munsi nubwo izi nawe ndarigihari cyangwa se rikiri muri izo nyandiko uyu munsi nta muntu ubarizwa muhari bivuga ngo izina ribere yahawe nyine rirahuriraho rirandagaye kwaka bagomba kuza abagomba kuba bari kuramo uyu munsi bamwe bibereye hanze ngo ariko ngo barasubiranye babakobwa babiri beza shawa mfurawo urabibuka cari nari nde ngo bashobora no kuzagaruka reka dutegeze indirimbo yabo ngo bashobora kuzasohora indirimbo niyo makuru ari kugengera urumva nyuma yaho kera kabaye njye mbona haje ikintu cyitwa ngo ni amatimu ngiye kumva numva ngo umwe ngo ni muri timu b ngo ni ngo ari muri timu wakwita Pastor Claude kumugira ati kunshakira mubaze Pastor Claude Karimfura Pastor Claude ndi mu kiganiro na Muhire Muhire Jackson ni promoter kuri Maisha Entertainment. Jewe. Mwami kwa Brianne yavuze yuko uyu munsi ari kwagaburiza Cheri ibyo kurya njya kuri hoteli. Cheri yageze kuri Grid. Yegeze kera ari kuri Grid tuvugana rwose. Ni hari nawe ni hose. Nange ni hundi na Jean Vero Mion hari na Muhire ni hari. Kosha gukoresha PKM ndabona uhorera. Kuri Grid umwanya urahari rwose. Yego wahabona. Oya haboneka kuri Grit ni hanini cyane. Kuri Grit ni hanini cyane. Oya yararwaye. Kamaranda ararwaye. Yego. Kuri cyane cyuko yavuze umukozi w'Imana. Ubwo ni bujo urambona kangomeza ikiganiro. Sacheri mukire ko Jadi atashe. Jadi atashe we. Sawa. Oni pasta kuroda duje muri gahunda yuko DJ Brian yabemereye ibiri baje kubirya baje kurya da nebwo turaza Brian yarabwiye ati muzagende murye nzishura
Shaka kugira ngo uze kunangira none ndaza gutangufasha mu hagati ubanzuranye ngo ese urwango rwa papa cyangwa n'uwitwa Rocky ese niki kintu gituma bashwana urwango rwa papa cyangwa n'uwitwa Rocky rwahozeho hari giye rutabayeho kubantu mwabyumvise neza n'ukuvuga ngo yego indirimbo ya mbere yitwa ngai nasohoka Rocky ntiyabyemeraga Vango indirimbo zose zayesoka Rocky ntiyabyemeraga ba papa cyangwa we yarazi neza ko Rocky atamukunda aba akavuga ati kankomeze nkore uko nzi icyo nchaka ni iki nuko nchaka kugira ngo menyekane izina King Grey sinabwo ryari ryagafashe izina ariko nibyo bya biri mu migabo n'imigambi ye yego ba papa cyangwa cyashaka ko ari kumenyekana nubwo Rocky atagera gute atamukundaga Rocky ashaka ko cyane izamuka ashaka no kurya ibintu papa cyangwa uko niba ari manager we ntakide mufasha umva ntakide no mumariye Uko yari mfabusa kuri papa cyangwa uko ndakinyura mu mariye na kimwe. Ubwo rero urwango rwa ruriyo kuko nta rukundo rwa ruri hagati ya papa cyangwa na Rocky. Yego. Rocky akina mufashaga. Papa cyangwa cyara ayunguka wewe ndukugira gute nuko yari kuri cano nini. Kandi ari mu bantu bafite umuntu munini kumurusha. Yego. Kuri Sasha Mura ndirimbo yitwa bambe yarakozwe witwa ngo izi kataravuga ati ndire bitewe ubwoba. Aravuga ati indirimbo nakasa mutwe nakamaramaza nakasongo yihwa ni bombocrat yego aravuga ati kandi chaka ki indirimbo muyikora mu buryo bw'ubukwe ro kyakoze ubukwe rukabikoza nakoba bicame koze dekati aravuga ati n'undi nakora ubukwe ni byo sawa n'undi nta bukwe yakoze apitaga bikojeje izi izaramugira ati tekereza ibyo bintu bibaye rukuvuga ngo ntagikwe abantu bazika takoze ubukwe mugatangira mutwika abantu bakabona yakoze ubukwe byagenda bite abikoza Rocky rukavuga ko ngo rusho muri ari nzimye yaza gufata ubanze nka rusho muri kavuga gutyo mwana kandi asigatanga n'udukorabo kandi tukabana hiti na twa yego eh noneho papa cyangwa ngafutanga amafaranga ye ngakahereza uwitwa iragenge yose nyine kugira ajye kubagurira ibyo kurya abakomveke baze kukomveka nabonde Rocky yego zango yagurira bivuze ko n'ubyumva neza nta bushuti nta numubano Rocky afite na papa cyangwa uko yaba ufitanye ntago papa cyangwa yari kujya kugura ibiryo bakadafite amikoje n'abasavimbi kugira ngo bamukomvekere nde papa cyangwa no eh uvuga ngo nta bushuti Rocky afite na papa cyangwa yego kuko yaba buhari ntago papa cyangwa ari kugura ibyo kurya n'ibyo kunywa basavye ibintu na Kadafi kujya bajya kumukomvekera nde nyine Rocky kugira ngo yemereke indirimbo ikorwa binaramuze eh abirumvikanye uvuga ngo Rocky yari yaranze kujya mu ndirimbo yego Rero papa cyangwa kwemera agakoresha imbaraga z'amafaranga yose kugira ngo mukomvekere Rocky bivuze ngo mu majyana amaza yo guhura kwa Rocky na papa cyangwa ntibigeze baba inshuti na rimwe ntibigeze baba inshuti koko kankubaze njye nawe tuvugana turavugana twamenyanye njye nawe 2019 ndabyibuka Justin Family irimo kugaruka ngo twamenyanye njye nawe mu kwezi kwa munani Mwenye na mjonyi na we twahuye ari makacu duhuje ampa nimero zawe turavuga ngenda byibuka ndibaza rero najya kubwira Jean Véromeo umana ngo mvara ngo nteretere ngo muhire ngo nchakubuka ikiganiro ubwo ngi nawe ntago twa turi inshuti aya nibyo wowe kugira nce kuri Jean Véromeo nteretere bivuze ko ngi nawe turi inshuti wowe ufite nimero yanjye wancaho direct ushaka kugira ngo ubikije aha ngiye ntagucyo rero ntaca kuri Jean Véromeo ko turi inshuti yego kuba rero papa cyangwa yaracaga kuri ba Kadafi duka tari inshuti nande na papa cyangwa na Rocky na Rocky ahubwo yari inshuti na ba Kadafi kuruta ko inshuti nande na Rocky ereka bariya ba Kadafi bose na ba papa cyangwa naba no mu gace kamwe kandi abana bazanye kuva kera ariko bahujwe n'umugabo witwa Rafati Kaboy yego ubu ngubereye muri Qatar Qatar ya he yo muri Aziya
Eh? Eh. Cetse niba ari wabo handi mu migano nakibaza. Oya ibere muraze dore. Eh? Eba hano. Sawa. Nge ngo amakuretse gaki. Mbo ngo amakuru nge bafite proof. Icyo bitije na kuyijana. Katari. Ego. Mana muhamagara we kicamo. Ongo yabo. Wetse gato ntusome. Eh. Arena vuze miliyoni 3. Eh, imani mufashe imani komeze mwaguri. Eh, gute byemeraze. Oya nyine zaje zaje. Ariko kandi bariho. Oya, ngo nyine zaza kubye. Oya ntashyari. Se bitu byawo. Ese shyari ku buryo na Oya namuhamagara. Oya namuhamagara. Namavuye kumuhamagara. Namavuye kumuhamagara. Njyewe kubera ko narinzi ko wenda ibyo bintu wenda bishobora. Ese niyitamba rimo mbazi. Kandi biragukora. Eh nkore nuko rero. Eh. Baroki. Bara mukonvetse roki ibiranga. Nirwo hasotse ngindirimbo yitwa Amata ariko mwana Filipita. So shomuna. Wabonera kunzwe yagengo yabaseka. Baro tangira kuvuga ngo ngatangiye kuzuka. Kuzanzamuka. Kuzanzamuka kubura kubura umutwe. Eh. Aba cyangwa ravuga ati sinako mwabonye ko Amata yatwitse. Roki wamba bari ukaza muri ndirimbo wakoze ubukwe. Amafoto niyo banje gusohokura byibuka. Manzi umbwire ibyo kiyabwiye papa cyangwa. Ngo nta ndirimbo nimwe njya mu batanyishuye. Ibuka indirimbo y'umukobwa witwa ni Gihozo ninde? O Filipita akunda gufasha ni gupostinga itwa mita Gihozo yitwa nde? Mujye kuno yitwa. Uretse. Ndenda guhiba ibintu byuzuye abanyarwanda batazamfera. Ariko hari umukobwa nigeze kubona nigeze gukoresha bari ahantu mu muri. Ari video ye. Muri hoteli. Sigihozo urumva aravuga ati niyo ndirimbo sinagiriye mu buntu urumva njyewe uranyishura urampesa urumva yitwa Gihozo Pacifique eh urumva yego aravuga ngo urampesa wo yari wo muri kikas ndabandi boys ni umukobwa wo yari wo muri kikas kwa kintu eh okay ari ndirimbo ufite na abandi boys eh byashoboka ubwo n'abandi boys wose ose cyo gereka kareka nawe umukobwa n'abandi boys n'abandi boys y'igihozo eh akaya abandi boys y'ubu ngubu yavuba atari ya India kera urumva yego ibyo sibibaye papa cyango yabishe ariko kugira ngo rukaje muri randirimbo ngo bamuhaye miliyoni yuzuye ngero mu vixen amafaranga y'icyo na papa cyango kandi yitwa ngo ari anda management ya Roki yego umupeto mana umwana bahombeje iduka apacanga ntabwo ari umwana afite cyaje mana apacanga afite imyaka ndamuruta apacanga murusha nk'imyaka 2 ngo ni TV5 afite bako yagita tupa cyangwa ndamuruta cyangwa ariko bwa kurusha ubushurashuzi bwo ku muhanda yego eh ariko imyaka ngize gute ni murusha yego urumva ufasha uwo mwana wari iri iduka rigashira wanze gufasha kuva ku ndirimbo ya mbere unamuce no amafaranga kujya mu ndirimbo urangije urajura besha mu biganiro ku ma televiziyo nguri manager we wirirwa umurya imitsi indirimbo yarabahenze nema yaraduhenze twikomereze rero uyu munsi abageze gutya bareka twiterera gakoras mbere ko tubigira eh zikazamu nituma kwambuka yorodani tuzicara dusoroma imbuto tuzazirya nta kibazo dufite kuko tuzaba twarazikoreye nguruwera mana uruwera mu basenga bose uruwera atire mfura nka se rumva se yari kanake nase baba gateye bari bazi ngo bapacangwa gihe gupfa eh bari bapacangwa gihe gusabiriza yego none sha ari cyaremye ubu tuvugana arimo arashaka ibyangwe ejo turashutinga indirimbo na Riderman kuwa kane turashutinga indirimbo na Ariel Ways hasa na kubivuga nkaho na uri nko mama shesha ntago ndi nko mama shye ndi incuti ye nabaka dafite uri incuti narafatika boss rubaka bena turi incuti abo niwe turi incuti ariko ruki turi incuti bikoroje turi incuti safi bintu turi incuti turaziranye mfite nimero zo bafite izanje Ako mujye mutandukanya ku nshuti n'umuntu no kubyana n'umuntu. Akaye nabwira papa cyangwa 2020 akoro kisi yabimo.
Turazanye nako ntago turi inshuti. Yego. Eh. Tugeze hehe kugira ngo tukomeze tuzamuke mu miriro. Reka tugere ahantu. Papa cyangwa rimana shima imana. Yuko ibyananiye barokye bigezeho. Yego sha. Ibyananiye barokye byo gushaka igore mana kabigeraho. Ibyananiye kubashaka rero wizi yabigezeho. Ari ne sano byananiye yabigezeho. Yego. Abahuye n'umuhungu tabagwa sha. Bombokrate nande. Ongera ngo sha ngo yauje n'abaperi bagira muri batatu bose sha. Bakora mu nganzo. Akomana. Papa cyangwe. Witwa A Big Garden ibyara munaniye. Ibyamunaniye se? Ariko rero uretse tujya tuvugesha oya ikintu cyabayeho. Wisaga naherutse gukora ijoro ryagwa yumvishe. Yivuge. Yivuga utari yindi. Twagarutse tuvuga yuko ndetse andi makuru nifite avuga yuko iriya audio ndetse n'iriya video byakozwe. Barabo sena n'igiciri n'ikijira bigeze batango cyane cyane ko bavugaga yuko ebigadini yabesha abantu ariko iyo mane ndiri bone nziza yo ndiri bone video nziza ntago nyakanye ariko audio ni nziza ndiri nta umva se bitse gake indirimbo si nyakanye nziza pe ahubwo ndavuga ikintu yabesha abantu ko indirimbo agomba kuza mu tafuge ngo uvuge mu Jay Polly hiyo ngiye ama Jude Black none se uzimpamvu iyo ndirimbo uwitwa Pifra agomba kwiza muzimpamvu atajemo uwitwa umuraperi wundi bamwita nguki amaji oya Fireman oya Green P ukintu yakoze yagiye akura propaganda nange kubagirwa Green P nawe bayi nka kadafuze nawe bagiye kupa cyangwa ngo muraperi wundi bindi ese ndamuzi ndamuzi ntago muzi bose nibutse ko mu mfumo gore wa Jay Polly ne nibagiwe aya nagari nibyo urumva ngo murabe ndahamwe nuko yagiye kuwitwa Pifra amubwira yuko ehe ngo bafite amafaranga menshi afite igunira ry'amafaranga wambwira ati kugira ngo wemere kuzaza muri muza mu ndirimbo ye uzamuce miliyoni are we urumva akuye amazimbabwe yumva se ibyo ni ibyabaye ubwo Pifra nengo aritaye mu matwi bitena mugenzi we yimubwiye ubwo Pifra saza tumusaza atishaka kayima eh kwa kundi ko oye bina yero umuntu nyira w'umutawunera mbwa ati sawa nzakubwira yese amushyira kuri pending aje kumenye aje kukabuta makuru amenya yuko uwo mujene yaganirije uriya akamugaguza muce miliyoni ariyo mpamvu yatumye ataza kugira ngo ajye muri collab bita bibi kibazo n'uyu munsi n'amafaranga uwo muhungu yari guhabwa uri muri video efu noneho barajya ahamagara telefone ya Beyonce akari igisenyi ngo twende twa biti kirango bari kumucanga uzi kugira ngo ajye igisenyi nabyo ntumbwire ko bamahera igitano niyo ni ndi nkuru ndende uko namanze mu Rwanda rifatira igitano cha since ni ndi nkuru ndende badakansekeje uramusanye biti kiraranditse ngo ngo umuntu ushaka kumuhanza yampamagara asigaye arangishwa umuntu ushaka Ine yapusi ndagende kurandika ngo ngushaka ku muhanzi yampamagara. Yego. Ariko nkeka ko Bitkira n'ubundi afite studio. Anagara umu producer. Eh. Undi Bitkira umuntu umuna kamuvuga ariko nziko nta kibazo. Kuko nsanze mfura nyiri karaka bari ka Homeland. Eh. Nanjye tyacu ndaba Miguel nkuyo. Yego ndamuzi. Aho mpe tuvuga ngo ni muri umuntu nawe. Nsanze mfura sha wa mugabo w'imfura cyane. Eh, mfura cyane rwose. Eh, nuwo ngo nuwo Bitkira wundi. Hagari Bitkira wanese. Eh. Uri kuvuga wa mutipe w'inzobe? Iri njwi ryiza. Wa undi w'inzobe? Yego. Ari ya wewe ano musheshe mu bicyane. Eh, niwe rero bavuze ati ushaka gira ni pazajya mpamagara. Numwe ku kiranguzo rwose ku gicero nk'icyumuneke nzajya mu mubazanira. Sigaye mbona yirwa nyina cyahorana n'abahanze nawe wanza ashaka gusimbura King Pazo. Eh. Eh. Hongo w'inzobe. Eh, cyane rwose. Twikomereze. Babegenza uko nguko. Ahubwo ndatamvuga ngo gira ni pameze nk'umuntu washutse Pifra azingo nawe hari ikintu ari bubone bikaraga ntacyabonye nawe ntacyabonye dushimire papa cyangwa rero wabashije gufata izo mbaraga zo kuzegeranya Pifra kumufata biragoye yego burudogo biroroshye uko arasabana cyane we anakunda no guteza imbere abahanzi bakizamo Green P yabyishimira kujya muri mu ndirimbo kuko ashaka kugaruka yego Fireman arabizi kumufatisha ntibyoroshye ariko arazi iyo yagomba kuza iyo yabonetse nyine nyine ndavuga kumubona Yego. Mubona sha. Ivuze ngo King Lewis papa cyangwa yakoze ibidashobokira buri muntu wari we wese. Yego. Abigeraho. Yego. Hanyuma rero. We na Ghetto Youth yago kuva kuri Yago TV show. Biherera kuri kiganiro cy'akasa mutwe kiryoshye. Bashyira hanze umuceri. Hanubwo ari umuceri w'umutanzanije.
Aya ni birisima wa mucira bakira bajya barya. Oya bawita basomate. Eh? Ayo bita basomate. Ndagaragaye. Ngo bita basomate sha. Ngo mwise ngo iki harya. Niba ari bisi. Iyo dio ikintu mbere ko tugira. Hano hera kuri iyo. Ibyo bahereye yo. Abuletse gatoya. Abantu bazeta bakumenya abo bana mufite tutajya tuvuga atajya avuga mu maze Musanze byose mani kuvuga tuba turi guseka ariko iki kiganiro kibi cyane mutazongera kumvuga inama nabagira muceceke kuko ini gasopo yanyuma mbahaye wongera kumvugaho rimwe na genge yawe yose kino kiganiro kitwa gasopo part 1 part 1 is afite part 3 nayo final abantu bazaruka ndakura bwo bino so si byumvikana uvanga aho ngaho we arimo arahaga sopo Rocky ndetse na genge yababwira ati muzongera kumvugaho gato kidogo muzayibona ati mvura abahindi zabagwaho abana mwabyaye tutavuga muzaho bari he ni hamwe no muhandwo bigeze guhungira ataho bana mwese mwabyaye tuzabashyira hanze tubavuge mushimishwa no kuvuga abandi ariko mwebwe abandi babavuga bikabikibazo eh byo ngibyo nibyo papa cyangwa yatangaje aga sopo sine kwanon aga sopo ya nyuma uwitwa rukikirabiranya ngera kuri audio nchaka ya yago aga sopo aba bana yago Sata kimi sagara ashaka kuzisanga mu bindi bintu dushobora kwikura ku magambo avuga ati bacha ineneke gacye uko tugeze ku bintu bikomeye ni nawe ineneke bakamana mane bari bukuntu bari bamakamana bagira tugeze ku bintu bya duteranya n'abavandimwe dukora umwuga umwe kandi iyo ncyushari igihe mvuga kuri kose ugasanga nikoze kuri yantu uzamfasha gato ndikubise ngagari mu biro yego mhm wamaze kwitsa kuka nyine netse ubu ngufu eke zamuka rero nongere nene kure eh okay nene kure mhm geto yute biginage abara zamutse mhm ati umugabo wambari kote je nagize ngo nikamara dagitangira uko none kugira ngo ahite confirma n'umuntu kugira ngo uhite umumenya atari ngo uvita gacano nagize natangiye guceka kundi camarade nayo iminya yuko yavuze ngo wisetswa ariko yavuga ngo ufita gacano hitamba kuramo
ufite agacano harukundi tutandukanya abantu bose na simba kuramo hasigara uwitwa Leandre kuri Rey Entertainment na Emine na Emirene dukomeze tujya ducagura atufite itsinda ry'abahanzi a managing abo bose baracyarimo kuko Leandre managing uwitwa Kendo w'igisenyi na Emirene managing adoro kwasa na Vestina twakomeje wabaga kimisagara Leandre hanga havuyemo Wagiye muri Canada. Leandre yavuyemo ngo ni ubwo twasigaye kuri Emirene. Muri ndabishaho twagiye tumwuturire. Wisetswe. Yaraseka cyane rwose. Kuko Emirene yo irenda kwakire no ngo twakire bwiza atya ahita seka. Mhm. Ubwo rero ubwo twe turimo gushakisha izina ngo twatirimo turashaka umuntu yavuzeho. Tumaze kubona ko ari Emirene. Cyo gukoresha icyo bitinuza. Komeza ku magambo yaje avuga. Hari byinshi byo gusesengura. Avuga ati turabizeza kwatandukanye n'umugore. Ibyo byo byarabaye Irene yatandukanye n'umugore we. Atabantu babyaye bageza kimisaga abakobwa ateye amadati bose turabaza. Uwonzi n'umwana umwe Irene yabyaye w'umukobwa. Ati ibyo bose nago tuwe bahantu. Ugutuma nkonja ndi gukonja ndi gukonja. Ati tuzabazana. Yego turabategereje. Mfasha handi ndumva bitangiye kumbana none. Ukomerezaho. Ni kuvuga rero. Uwitwa Yago first of all yabajwe n'uko witwa muri ndabirene. Yaje mu muvuno yago yazanye guseka Irene akawufata bikarangira noneho namuhiriye cyane anabazwa nuko uwitwa Menyawe nawe yabyinjemo bikamufata yago yagize ati ubwenge mufite n'ubwenge bwo kwangisha abantu ni ndundirije umwana ndirimba ko atari nziza ra yo gacaraca aho hano haririmbe wenyine yo gacaninjishi akenyegeze ibisaba none uva mu marimbe ngenyine ukaririrene nawe aririza nayaga aririza bose bararira ubwo nyine baje kugira ngo aburetse gake uvuga ngo impamvu bivuze nuko yagwa vuze ngo yigira umuntu mwiza turi kujyana yego kandi atari umuntu mwiza ese bundi Irene ni mwiza kuri wewe ese ko naryiwe nyine buretse gake nge buretse ahanga yagonye naje ndamusesengu ngenda guha ngenda za nkakuvutura akavuga ngo yagonda kwanga ubu ngiye kuvutura Irene bose mbavuture hamwe kire mu kadeyi nangiza gakandagire hejuru yego Irene ni umwana mwiza kuri wowe Irene cyambere kirene niba umuntu ushaka kumara ameza ngai mutavuganye turavuga aho twahuriye kuri tere kuri tere ari wowe Irene ndo waje muri showbiz imbere hagire ne burayije mu ryari wara mutanze ko mbiwe we racuza gahuri uri muri showbiz ase ibyo ni koko nibyo yego nese ugacuza ga ryari niba nje pion ni ka Suez 2012 wowe wiga mu gatatu primaire narakumvaga mu ndirimbo Yesu ngo niwe yacuruzaga Yesu ngo nago nigaga nene narashoje amashuri warigaga ariko usho bizu yizi uzi ku promoting indirimbo none so wari wajya kuri muri press conference ugasuzira nta gusuhuza Yesu ni ngombwa ajye kumusuhuza uvuga tutwaje mu kiganiro cyo kuvuga kuri Yesu sindamusuhuza ngo tukatagira ngo big ndaje Yesu naje muri press conference ndamushaka wiki ntago ramusuhuza mushuza mushaka wiki ashaka ko namumubonye namukutapisa kuri no muntu wamuhaye Chen saka gusoza kana kureba. Ryari. Uno mono mo ryari harya. Turi muri biboro. Ibi je duheruka kuri uno mo. Jado tuka tukaje mu bikira. Bajya guha ikibanza yago. Eh bajya guha ikibanza. Eh wone wamuhaye Chen si. Harya arahageze. Atahagira se wone. Ni wamuhaye Chen si wowe ubwawe. Ntayiguhereze ntaza nka guserereza. Usko nabyibuka. Ubundi wari uri mu biki? Usko nabyibuka neza. Yo narakoje ntundi wari uri mu biki? Waya ushako wenda akimaye ndaranye nabyitaye ariko simbyibuka neza nabyara nabaye. Nuko bavuga ngo nuza n'umugongo yagonga aririza ariko hanga kurireneho ku mutima mubara ugira. Ariko ikintu cyari ni kimwe. Nese siducirinda. Sidutuye hapo. Ariko abajama buretse gake. Nje pone kana nabwiye ngo uyu mwaka no kubaga urumva uzankunda nkunda uzanyanganyangi. Wenda nta nungu z'amafaranga buretse. Yego. Niba ndavuga ngo uyu ni wa muniga. Mushobora kumarana ukwezi bro. Muri ahantu umwe mukobera ahantu we kamivuge. Uzi ko twamaze ukwezi dukorera ahantu hamwe. Urumva? Yego. Aho ravuga ngo dore cyagipeti.
utamusoza ngagusoze mukorera company imwe cyaje ugikora hahandi eh mukorera iyo canimwe ntuhavuge atagusoza no akavugira Filipita bacyanje pete wundi wakizanye gute ngo cyaje pete gisakuriya reba mukambwiza useka pionika ariko sha iyo go hangandi gushigikira gangaho sinda museka mana ni mujoba ni umugome mana irene ni umugome urumva Uretse gakye hangandi ashigikira yago uriya muniga ni umugome ewan ni wa muniga uhora useka mona kuriya eh bro cyewe gadata we ngo kiraje pete gisakora wakizaje gute akibaza wabaga yago yavuze ngo kuvuga ibyago yavuze yago yavuze ngo ntago yakiriye umuga muri genge yuko yavuze se muri yodi kananye mfite nje mfite ubumuga bwo bukarwa ariko ntago mfite ubumuga bw'amaguru n'amaboko shanye nyayo pfa kwa misi yimuza benyanja aresha ariko aho kanje sareshera amaguru yanjye arareshya ako kantu ubuze aramo ntago cyacakira sha naje kubaga hari undi kuvuga izina se ari keza wa cyacakira andi kuri yago yasamo gatarishya gataramukanya yaba ubwo ibyo ahuko kandi wowe shaho ndabwo kuri cyacakira taresha ntago twaramukanya nesa guhi muso kandi ufite indyo Ndiye suhuze ndi. Bari kuki warakaye bro? Oye ndiye suhuze ndi. Nese imose suhuze imoso gute? Kubera iki? Eh ndi mpamvu si yahora ibitse mu mfuka. Ibyo ni wowe bivuze. Na banyara bantu batutse yagongo yavuze irene. Irene ni umugome ibyo byayo yavuze nibyo agira n'umutima mubi. Eh. Byatari muzabaza banakoresha ibiganiro niba hari n'umuntu ashobora kugura fanta akoresheje ikiganiro. Uhita umubura ugasigara na Traore gusa. Mubeshe se uzoze dorimbogo ibaretse bari kwivugeshwa seka kanga uretse gacya ariko eh ibari kwishakeshwa hano avuga ngo iki dorimbogo ntaje gukora ikiganda yavuze ngaramo amafaranga dorimbogo akamubura fuck off dorimbogo ntiyamubuze ano rukuza guseka ngo yagaririza ngo yabonge ibiki yasabagiye he kandi yakugendera ntiyaje bemuvikanye amafaranga yasose mu duka se mutaho uzobaza bano kwishi biganda ngo uje umuntu yo musoje Baya tukavuga ngo yagongo yagararira ngo yago akuri yagoho mucakarungo byavuze nibyo irene ni umugome agira n'umutima mubi twagiye kwa kabiri Filipita yavuzeho ngo nashaka kujya nunge muri rya yagaho ngaho ndyungemo yago ko yabivuze birandakaza bita nibuka byose uramfite operation kuri irene nawe ngomba gukubita vuba emire ndaguteguje ngo ufite operation vuba nzakunagaho cyita bomba atomique uramwebeki ya yindi amerika yajugunye mu Buyapani Nagasaki na Hiroshima iyo niyo ngutegure arongera avuga ngo ngo na Filipita ngo bafite umutima w'urwango ahagaho kuri rene ntago ndemvikana ndemerane nawe nayago buri ya Filipita ari mu bantu bagira umutima mwiza ariko wenda ashora kugendana n'uwe rene ufite umutima mubi dore ko yagwe ndavuze ngo rene ntashobotse ngo ahora agenda agaruka asinari kamubaza kuki ahora asezera akagaruka hehe kuri iriya cano se ku isibo muri the choice sinzi impamvu ase sengura wishaka kwigira nayo nyoni nyinshi sesengura ibintu bizima abanyarwanda uko abenshi abanyarwanda corona ku kazi kaba kamuna nese umuntu yakwirwa ngo kuzima impamvu zindi kuki agaruka gushaka kuba babona abakenewe nanone rero isubizo ni iki ngiki Irene yarakenewe muri the choice ari kananiza Filipita aramugoye na Filipita arabizi neza ko atari inshuti na Irene buretse gataru baraza bakatubeshya none se niko umuntu w'inshuti yahora gusezera garuka ese ya cyangwa zimya je bavuga ngo izibana zo zikomanya amahembe none ye mubana muziranye mana uko ipope cyangwa banaga na Rocky azi neza ko Rocky atari inshuti ye no kugira ngo avuga ndakabicisha kuri aba kwa Kadafi nawe niko babana se niba Irene ari inshuti na Filipita nuko we cyahora sezera muri The Trust akongera kagaruka nuko amusaba amafaranga menshi Filipita akakuyamuha Filipita akabona ntakirebwa Kavuga ati mbuzi uko mbigenza nyine kafite ko yamuhaye imbaraga. Cyane ko yarebwaga wa mfura we. Cyaje kugenda cyangwa washaka bagoza sabo z'izo bantu. Nuko kambi gusubiza sobanukirwe ni kugusobanura umva. Ntabwo umva neza. Irene yasaba amafaranga menshi Filipita. Peter akabona ni menshi akavuga ngo igendere. Peter akakora akabona akabona ntabwo biri kurebwa akavuga ati ubuzi ndayica iki? Umuke. Ubuzi ukageragira ate? Agwa neza. Agapfa kongera kamugarura. Ibyo by'abana bya Irene simbizi ibyo icyo nzi n'umwana umwe w'umukobwa Irene yigeze no kumugaragaza agiye kwishura mu postinga yego ndagutanda umukore n'umugore ntibakibana ibyo birazwe
by'umutima mubi yago yavuze n'urwango n'umujinya n'amashyari ibyo nibyo uvuga ibintu tuvugaho ibyo tubyanzuriraho tubyanzuriraho yago yavuze ukuri aho tutumvikana kuri Filipita kandi ndetse no kubana gusa kandi yakoze n'ikintu kitwa ngo n'ukugira ute n'ugupenetera ku kintu bavuze se ngo bazangonga Eh, bazakugongesha. Uyu nzi Benzi kugonze wowe. Ntagwa byuka. Benzi kugonze. Igihugu turimo ko kirenze. Iyo wa ngonga uti. Uzagera ngo ni igiti kikugoye wa nayo ikintu uza kintu rusumo. Azakiza ubwiye bagutse ngo zize zifate. Kandi bafite izange za dadaje. Ariko barara dugire ngo nuko utumbye kwa gondo byo bifite amaboko bari. Azakugonga abakoro tops avuge ko service zakwishe. Eh. Azangonga Dukomereza kuri inde Punditi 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 se no byamugiye n'icano yese Eh Sangara yigurishije sha Aya hari dukuruna kuruye Eh tubiri Ono baravuga ngo Punditi Ngashobora kwigirisha Abandi bati Punditi ngo hari umunyamakuru bashwanye ho kugihe ngo yabonye Punditi ngatangiye gutera imbere cano ye ngo yayibishije simuvuze izina Pundi tuwa mwi wachano. Ingo. Ngo mwenye makurunga bila hamjemu. Eh. Kwa saka pundi tiyana sa zaru mgani. Eh. Nuri masa sewa wakora naga. Eh. Ngo nwa wakora naga hundi. Eh. Ngo hasi gaya ngo mwa mwiru kanishu. Niko nubi sababu voka. Eh. Eh. Ya haki nze. Hmm. Haki nga pundi. Wala wakara mwi sababu voka. Hari ngurini nyeze kukora. Eh. Uri wuka emi nyawe. Ije za ukubi tukwa na nuri ya emi chineji. Urumva. Anuza na X dryer kubiswe. Eh. Mabwiza kuri mu amasandinge mba ndavuzeho. Eh narayandi maswabirina. Unibeshe ukazamura ukuboko kwawo. Nakwereka ko pewe ndika mvuka iburera bro. Na gukubita ku buryo nazisobanura muri libo no muri parike. Nayo menyo yavuma nkagenda nkamara iyo myaka kwa Jay Polly ngongera nkagaruka kuko nawe yayimaze muri gereza. Barandi badira mu kubita inki nawe menyawe ntibabasubize. Ngenda kuvuga kuvuga no mwizina Nabana nakoze ibyaha ukajya kundega muri libo nkisobanura ukuri waza kurwana tukarwana nka gukubita gutsibura. Ngo bazankubita da. Bazagucisha aha kakanya. Uko diragira no munyabugo badira. Diragira ubwo. Buri ya technique y'abantu bagufi yakera bajya barwanisha. Eh. Boneho we agacunga aho kujya wa kugira ngo umukubite inkonji bakagukubita mu mavi. Wenda baruta tse ko muri tuburebure urezo urararaduta. Baraza guca gati y'amaguru rero. Nese wari wabona umunyeza buriya reka muri system buriya yenu za football. Buriya umunyeza mu muremure umukubita hasi. Umugufi umukubita hejo. Cyane. Eh. Muhireka dusoze. Ntanga ubutumwa. Abasani bavuga ngo ni bakuru. Ni baca kaboge. Abasani nk'abasani mwe. Ko nta nurakora inkuru nka zera Mr Beast akora igatwara miliyari y'amadolari. Ukuyemo ba Bactimai na Fremax bahinduriye ubuzima bakubakira wa mwana bitaga gikenye mbabare ko mvuze izina ribe ariko nige zina zwiho bakabubakira amazu ba Bacti bakoze ubuzima burahinduka baki kwa Vesna Dorcas saba muri kadasterera. Nabe byabo tuzabigaruka umunsi. Nabe tuzabigaruka. Uretse gutahira bidelivera zo bidelivera iragaye. Ibyo bimeze nka ya nkuru. Irenda baza. Umva se? Eh. Bimeze nka ya nkuru. Emi mureka kwiyemera. Ejo bundi yakoze ngo bagiye gutanga. Nibe na yabwa magadi yakoresheje ubwo bwinyo bwo yuraga. Anashingira aho kabari nyogwe nubwo kamunaniye. Nyogwe buzo amuhani inka birahinduka. Ariko se mwakoze iki? Uretse kwiruga muvuga ngo muri abantu badanje, danje gute? Yego. Reka dusoze. Mwakoze cyane reka tubashimire by'ibiganiro byo ni ibigaruka cyangwa se ni ibihoraho turashimiye ku mwanya namwe mwamwaduhaye cyao amen